hari abantu dukorana nifuza ko batambuka nimba bitabagoye bamitera ngira abakunzi Imana iragaba ndabona yazanye n'umugore Uwiteka arakomeye kandi no gushimwa cyane gukomera kwe ntikurondore amen magazano nshima imana ndashima imana ko yaduhaye umwana w'umuhungu ntabwo byari byoroshe ariko imana yarahabaye impa kubyara neza impa umwana muzima nshima imana ko yabanye natwe imana yaraturinze yabaye mu ruhande rwacu ntabwo twigeze tubura icyo kurya ntabwo twabuze ibyo dukoresha mu rugo ndashima imana ko izikora ikintu ariko igatanga n'indi nzira nyine hakaboneka indi nzira ndashima imana nkashimira kandi abantu babanye natwe ndashimira abashumba bacu batugezeho ndetse bakomeje kubana natwe kugeza n'uyu munsi nshimiye abaturanyi duturanye banyitayeho cyane batwitayeho batuba hafi ni ukuri ndabashimiye sinabo bavuga bose ariko bumve ko mbashimiye buri wese nshima imana ko mpagaze ku maguru yanjye yombi nta kintu mfashe ku ruhande imana ishimwe icya gatatu ndashima imana ko twarangije uyu mwaka ushize tukinjira muri uyu turimo nawe uri hafi kurangira ntabwo twashimye imana yakoze ibikomeye cyane imana ishimwe icya kane mu kwa mbere nagize isafari njya mu rwanda kandi nsiga umugore akuriwe cyane ngezeyo ngira mushiki wanjye uri Bukavu ni umuganga ndagenda turabonana duhurira Kamembe turirirwa narara aho buke asubira mu kazi tutandukanye nanjye nsubiye Kigali aranyandikira arambwira ngo yaragwaye ni umuntu uzi uceceka cyane ntazi avuga avuga amagambo make arambwira ngo yaragwaye ndamubwira ati se wagwaye iki aguma nyine kunsobanurira nyine utuntu n'utundi ndamubwira ati wowe ugenda uje mu bitaro ubonega kutubwira ngo uragwaye nawe kuvuga gutyo gusa ntacyo twakumarira naragenda ajya mu bitaro ageze mu bitaro ngeze i Kigali arampamagara ari kurira cyane nuko ndangize ndamubwira ati vuga nyine ibyo uko bimeze ureke kurira n'ubundi ntacyo amarira afashe arambwira ngo basanze ari indwara afite agomba kubagwa ngo kandi atinze ngo nibyo bitera kanseri ikintu nk'icyo ngicyo nuko badusaba amafaranga idolari 700 mu minsi itatu hari abantu twavuganye hirya no hino ayo mafaranga yari yabonetse arabagwa arakira imana ishimwe icya gatanu ndashima imana yaduhaye umwana w'umuhungu bamujyanye hariya mwiza cyane buriya mwabonye nyano nari gushima hano akarira ntabwo ari ibintu bisanzwe buriya hari abantu bakwibaza ngo kararizwa n'iki kandi atari yarabuze abana ariko abana ni umugisha ukomeye cyane ndashima imana yaduhaye umwana w'umuhungu kandi niwe nari nkeneye cyane imana ishimwe cyane cya gatandatu ndashima imana yandinze nakoze impanuka mu kwa gatanu nari maze amezi atatu mu nzu nsohoka mu nzu mpangira ni ibintu byoroshye maze kugera ku bitaro nsanga ari ibintu bikomeye abantu twari kumwe ndibaza ko nasohotse nambaye sandare nari nsohotse nta n'ikintu ufite mbwira umugore ati nansingiriza igihumbi ngere hariya ndebe ko bansona ngaruke nje kureba akabumba nari nzi ngo ntabwo bikomeye cyane ngeze ku bitaro bandebye ariko n'ubundi nubwo navugaga gutyo ukuguru ntabwo kwari ko gufata hasi ngeze ku bitaro bandebye barambwira ngo nakoze impanuka ikomeye barambwira ngo ngomba kubagwa n'umusipesiyalisite w'imitsi kandi nintabagwa neza azamugara ngezeyo amafaranga batubwiye yari amafaranga menshi
umuntu atopfa kubona gusa wenyine. Ndashimira abantu twabanye muri iryo joro barugorora Maniragaba n'abandi abahungu dukorana twatandukanye nabo saa munani za nijoro tuvuye Germany kunyura mu bipimo ubundi bantegeka ko mbagwa bavuze bile y'amafaranga ngomba kubagirwa umutima wanjye numva ko ngiye kumugara ariko Imana inyura mu bantu inyura no mu baganga bambaze uyu munsi nkaba ndi muzima Imana ishimwe reka nshimire abantu kubera ko ibyo navuga ni byinshi cyane ariko Imana yonyine irabizi twarashimye mu nzu buri munsi uko bukeye iyo bucya tukabona ture ku imbago imwe ture ku ya kabiri twambaye urukweto bigakunda tumanute stairs bigakunda ayo ni amashimwe akomeye cyane ndashimira abantu bambaye hafi aba nabavuze Maniragaba hari igihe yavaga mu kazi akaza mu rugo akazana magana atanu akatubwira ngo mwakire ngo ngomeye muhahisha Imana yo mu ijuru mpa imigisha ndashimira abantu dukorana mu muhanda banyitayeho cyane baransura Imana ibahe umugisha ndashimira famiye yanjye sogokuru Sekidogo bakoze ibintu bikomeye cyane kuva ngeze mu bitaro kugeza n'uyu munsi ndi mu rugo ndabashimiye cyane Imana ibahe umugisha ndashimira famiye Rwamakombe nkaba nivuze nabi Rwamakombe Imana ibahe umugisha ndashimira famiye yacu ya byinshi Imana ibahe umugisha ndashimira jino kanisa nsengera mu UPCM Imana ibahe umugisha ndashimira pasiteri Muringa umunsi bankuraho sima yaraje mu rugo niwe waje kunyoza ukuguru kwari gufite forume itameze neza ariko araza arakoza n'ubucafu bwinshi kandi ntamwishura Imana imuhe umugisha ndashimira tungane nk'uko babivuze hari umunsi birirwanye na Gasore impamvu mbavuga mu mazina ni abahungu banje turirirwa na burira ndetse basa nk'aho bakoroganye n'abaganga banze kumbaga kandi ubushobozi bwabonetse baranga ngo amasaha yage ngo bagomba kumbaga ejo bagombara babihagararamo cyane n'ubu niyo nja muri kine akenshi nibo bantu uza mpamagara Pastor Muringa na Gasore nza ngo makubabaza nkababwira intambwe ngezeho kugeza uno munsi Imana ibahe umugisha ndashimira Sengabire yaje kunsura anzanira amafaranga aje no kureba n'umwana Imana ibahe umugisha cyane ndashimira ngira abakunzi hari umunsi yampamagaye n'umwana hari ahantu namukamishiriza amata hano hepfo marambaza ngo ese ngo uzankamisha ngo amata yangahe ku munsi ndamubwira ati nza mfata litiro ku munsi arambwira ngo iyo litiro ngo ndeke ngo azaza yishura murumva ikintu nk'icyo Imana ibahe umugisha cyane ndashimira Fidele nawe yabanye nanje yaransuye kandi yarampamagaye Imana imuhe umugisha nshimira Sibomana na Pilote nibo bankuye mu bitaro na safari yari yagiye Imana ikimwe cyane ndashimira Imana yakijije Pilote Imana yakoze ibikomeye cyane abantu ntabwo nabavuga bose ngo mbarangize abantu bansuye bose mwumve ko mbashimiye kandi byaratunejeje umuryango wacu turo janje naragerereje ndibaza ko nimba mwararibonye ariko ntibivuze ko tutosubira gutanga Imana ni duha tuzongera dutange murakoze cyane aya marira nayo ibyishimo nyine mwihangane nyine kubera ko nyine Imana ari umubyeyi wacu iyo tuvuze iza ibiyumvi biri mu mitima yacu cyane ndashima Imana ko yangize umuyoboro wo kuzana umuntu wayo ku isi Imana ishimwe hari mu ijoro ryo kuwa gatanu mbona ndabyaye neza ndishima cyane nezezwa yuko naje nyiswe umubyeyi hano kuri ino si Imana ishimwe Imana ni rurema yaturemeye ibyishimo natwe turayishima Bibiliya iravuga ngo yakoze ibikomeye natwe turishimye ndashimira abantu yaciyemo kugira ngo bambere nabishimwe ndashimira abo tubana mu rugo guhera kuri
mukecuru tatumwita shosho yabanye naje mu rugendo rukomeye gaje ntarenza akazanyerekera amezi icyenda arashira anderera n'ubunyereka aranderera twese aza turera mani mumugisha kugeza ku mutoya tubana bose bambere ibyishimo ndashimira pasiteri muganga nawe yambere yangiriye neza namba hafi mano mumugisha ndashimira sister tubana nabyaye papa yaragiye na mama ariko nsigarana na papa mudogo na sister yaya imana ibe umugisha ku byo bakoze papa mudogo yageze iwacu n'abandi bavandimwe hano ba bro kureba ibyo imana yakoze kumpemba ndishima cyane imana ibe umugisha kuri ibyo byose turashima imana cyane reka duheze mukecuru nawe avuga ijambo rimwe niba mutwemerera buriya muhungu wacu ko yasigaye yicaye kandi ga nawe turabana ko baramushimira adahari hari na mukecuru ari kuba yahagurutse nje mvuka hehe reka tuvuge amashimwe ni menshi mu mitima y'abantu izivuga ngo ibyishimo byinshi mu mutima wanjye mpimbaza umwami yesu ibyishimo ni byinshi birenze urugero kuko umwana avuze ni ukuri habaye ibyishimo birenze rero dushimye imana n'ubundi nari nabivuze ariko nza nicara nshima ngatekereza ngo buri munsi umwana aza aseka nkumva ndashimye kabunguwo n'abantu bose iyo babibona rero nshimiye n'abandi bazaye nyuma ye hariho nimba mvuga amazina ni benshi zoba ngiye kuvuga kurondogora ariko reka mbashimire kuko uwo mugambi mwugira mu mutima wanjye ndavuga bamwe abandi sinzi amazina yabo ni ukuri nza mbona umuntu wese ufite umutwaro nkumva ngize ubuhahara bwinshi ngatekereza kuzara kwiwe bavuga ngo yazaye atabazwe kumva ibyishimo byinshi kugeza habe n'abaduturanye hano ba nyir'igihugu biza binezeza cyane rero nshimye imana kuko ndavuga bamwe gikobwa yagiye hanze agenda afite umutwaro kandi agenda arwaye aterwa n'umutwaro yari afite ariko ashyite imana iramuyobora imugirira neza nawe arabyara nshimye imana kuko shantare yabyaye nshimye imana kuko mado yabyaye nshimye imana kuko roza yabyaye kugeza no ku bandi kugeza no umukafideli niwe wazaye nka nyuma y'ababo n'abandi ntazi baza bavuga gusa ngo umuntu yabyaye uko bahaye babareba ku matelefoni kumva biranejeje n'abandi benshi tudasengana tumutakiye tukamutura ibibazo byacu ngo aba hafi yacu ngo nuzoze wakira imibabaro yawe ngo uze umenya ko yakiranye nawe ngo umenye kuko mubabaranye ngo kandi we aza yiha agaciro kugira ngo atugirire neza ngo kuruta ububabare bwiwe yatubabariye kandi ni ukuri azabikora nshimye imana kuko imana yahaye aba bose uruzaro bakaba barabyaye bakaba baje no kumurika abana bamurika imana imana ishimwe kandi ihimbazwe amen turashima imana kuko twabyutse turi bazima tukaza guterana twese n'ikanisa rikaba rigeze ahangaha ryubakwa sare cyamani yamavuga ngo ifaranga n'izibanki ngo bazosiga hariya mu bakorari none nyine ariko bakorari nabo byagenda bikubita agashi dutanga ifaranga tuhubake ndashima imana yaduhaye umwana nicyo gikuru ntimubona ko uwacu ahavuga akaruha twese ni umunezero dufite umwana wa mbere murabyumva imana ihabwa icubahiro kuko yamuduhaye turashimira
imana kuko yahaye aba bacu nabo pare wanje cyubahiro twabyariye rimwe ndango twamurushije bibari by'umweru bibiri ndashima imana ko yahaye famiye ya Kayumba umwana na famiye ya Mukamye na Felix ni benshi wa mugani wa mukecuru yajeje mu bukwe bwacu ashike na sister agenda zose bimunezero agenda arwaye atwite bisa n'ibitameze neza nyine ariko agereri yarakira arabyara umwana imana ishimwe ndashima imana kandi kubwo umuvandimwe yavoka no umubyeyi wanje ubuntu nyine ni data bukwe ndashima imana kuko yashoboye kugenda akagera hano yarakomeretse arababara cyane abataramubonye yarameze nabi ariko turashima imana kuko yamufashije uyu munsi akaba yageze hano imana ihabwa icyubahiro namwe turabashimiye abantu bose baje kuduhemba imana ibahe umugisha twaza tubona muje tukishima birenze turashimira nyandambye eme nyandambye atubaye hafi baramuhamagaye rero twaramuhamagaye turamubwira ngo tugiye ku bitaro ubwo abarahageze abana natwe kuva uwo munsi n'iminsi yose kugeza n'ubu baracaza kureba umwana kandi ari umusore imana iguhe umugisha rwose watugiriye neza imana ibahe umugisha ishimwe ryacu turaza kuvugana n'umuntu ushinzwe inyubako hari icyo tuzokora imana ibahe umugisha turavuga bike ariko imirimo y'imana ni myinshi kuri twebwe imana ishimwe ndashimira imana ku mutwaro nari mfite imana ikaba yarabanye naje nkabasha kuwutura neza ndashimira imirimo y'imana itangaje dukorera umunsi ku wundi muri uyu mutwaro wanje nari nagize ubwoba bwinshi bitewe n'iterabwoba ry'abaganga bari bambwiye ariko si n'iterabwoba niko byari bimeze ndiheba ngira ubwoba bambwira ko bazombaga ariko nkumva ubwoba uwo munsi bambwiye ngiye kwa revera ndamubwira ngo ansengere ndashimira revera ko yansengeye uwo munsi ubwoba bwahise bushira kugeza ku munsi wo kubyara arambwira ngo ugende uzobyara neza kandi uzobyara vuba kumuheburayo kazi niko byagenze imana ibahe umugisha ikindi ndashima imana umubyeyi wanje papa umzara yaragwaye arababara ariko kuri uyu munsi ndashima imana kuko imututije ari muzima imana ishimwe ikindi ndashima imana ikindi ndashima imana ko iziturinda umunsi ku wundi tukarwara tugakira imana ikabana natwe ikaturindira abana ikaturindira imiryango aho mvuka naho nshatswe tukaba turi bazima dushima imana imana ihimbazwe ubundi ndashima imana ko yabanye n'umutware wanje mu rugenzi yari afite rutunguranye rusa n'urutunguranye kandi rudasobanutse cyane rudasobanukiye abantu benshi imana ibana nawe iramurinda kugeza aho yageze aho yifuzaga kuja imana ibana nawe ndashima imana yabikoze imana ishimwe ndashimira abantu bose babanye nawe abantu bose bagize uruhare kugira ngo agereyo ndashima uwagize uruhare wese mu bumwe bumwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari abasenze hari abakoze mufuka yabo hari abatanze inkunga zigiye zitandukana abo bose imana ibahe umugisha nashima imana yamurindiye muri iki gihugu yakoraga akazi kagoye yabyukaga ijoro akagenda ijoro agataha ijoro ariko imana ibasha kumurinda atega imodoka buri munsi imana ikabasha kumurinda imana ishimwe kandi nawe namushimira kuko yabanye natwe muri zose atuba hafi aratwitangira mu buryo bwose bushoboka n'ubudashoboka aragerageza atwitangira agwaye atwitangira mu mvura mu ijoro kugira ngo tubeho imana imuhe umugisha ndashimira ababyeyi banje baza bambaha hafi buri munsi twebwe turi abana nubwo turi abantu bakuru bubasa ariko tuba tukeneye abantu batuba hafi buri gihe ndashimira ababyeyi bacu bazatuba hafi muri byose ababyeyi bacu turi kumwe hano n'abavandimwe bacu baramukazi bacu n'abavandimwe bacu imana ibahe umugisha kuri ibyo byose imana yakoze ndashima imana ku muryango wanjye irakunze namukamye n'abandi imana yagiye iheza abana imana ibahe umugisha n'abandi bose nyine tutavuze imana ikaba yarabagiriye neza bakabyara neza imana ishimwe kuri ibyo byose nanje turavugana n'umuyobozi ushinzwe inyubako
ndagira akantu gatoya nanje mugezaho kwishimwe Imana ibahe umugisha Tukarogwe muri isi tukareke Imana yawe mumakuba no muzago kurikira umwami Yesu uri munsi aduha kunesha byose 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 nunanirwa mu rugendo izimaze kuramba no mu makuba isi Imana izaturuhura hazabaho umunezero wo kunezeza umugenzi hazabaho umunezero wo kunezeza umugenzi hazabaho umunezero wo kunezeza umugenzi hazabaho umunezero Nitwizera tuzabona cya gihugu cyo mu ijuru Radiyo inkuru nziza ntabisa tugerage Nitwizera tuzabona cya gihugu cyo mu Agendanye natwe uri ibitari bikomeye wasigamye
Tutatangaza uaminifu wako.